Pubblicità Magic. Nimamvu rero kuzamenya gafaranga. Kumenya gafaranga wenda nka gatano kwijana. Ta gatano kwicumi niko byasaba ko tugiye namwe nkura namwe mukura. Ariko nago byakakirwa nona. Ibyo numva muri nge nibyo manumva navuga. Ubwo amaherezo y'ibyawe naya. Amaherezo y'ibyanje, amaherezo y'umuntu n'urupfu. Ushobora kuzapfa bikozwe cyangwa bidakozwe. Kubera iki? Kubera ko rurema gafara uje bitondera kuvuga ibintu by'urupfu cyane cyane. Ntabwo urupfu ruya iyo ni imigani y'abacecuru. Yo watuye. Uretoza ariko uje uvana umbyara ukoresha. Tuza ariko ngoze ngoze cita. Bureko gato mubaze. Ninde muntu wari wabyari umwana w'agakobwa we. Ajya gatikira akabwira ati uzave makaraya nkarunaka. Uzave makaraya nkarunaka. Naba yumva yuko azaba mu mukobwa mwiza. Ugira ibitekerezo n'imico myiza. None ndaya zivaye. Nimba kanwa karema ninde muntu ubyara umwana musaba kuzabikiraya. Ninde muntu ubyara umwana musaba kuzaba umwicanye. Urimo twivuze ngo rurema, sibyo yambwiraga. Rurema murava inda yange yafata. Niko bavuze ko murava yabaze nabi. Bo babaze neza nibahirwe. Umva divorce ni ikintu gikorwa mu buryo nta muntu numwe wabyuka mu gitondo ngagenda ajye gukora divorce. Itangizwa n'ibintu byinshi biremereye byinshi bibi byinshi. Mwarigiye mu nahera mu mudugudu muhuruza mukagira no mu karere muhuruza mugagira no mu gihugu muhuruza. Urumva ni ikintu kinini. Bisobanura ngo umuntu burya n'ubundi tuvugana ubu ngubu nubona umudivorce yumufata nk'umuntu wari wese mu mpande zo mbutitaye ngo nuyu wayitangije cyangwa nuyu nguyu soje. Uramuntu mugeranya nk'umuntu uvuye mu kagozi. Nta kindi kintu abakeneye n'utuzi. Umurambo w'umukene ntago bajya bawurwanira. Kandi koko no mu rukiko buriya mundi muntu urwana umuranga umuramba abashaka ibimenyetso. Byuka ari we wa muntu wapfuye yasize abwiye ibyambo rya nyuma ryaho mutunguri. Uyu mwana ninge twabanaga neza niyo mpamvu kare akazi uke mugomba guhindura ibyangwa mukamuvanaho mukanshyiraho nka papa we na ro nibya keshe tuba turwanira. No kubana keshe barwana imirambo ya base bitewe n'ikintu turusambu n'imirima. Uwa yarari. Ariko gusanga ntacyo warufite ntacyo warumaze ntago wabakurwanira. Niyo mpamvu mvuga ngo rero muri aka kanya twemeza neza ko amarira y'abana azankurikira. Kwate none se n'undi muri aka kanya kuki abantu bataretse bibaze none bibaze kuki bataretse ngamarira y'abana ari yankurikira yabo baye bayaretse. Kuki mbona yaba ari yari imbere ya imbere ya y'abana. Bivuze ngo kirya kibazo nta kintu kivugaho. Ikiye. Cheetah Magic. Reka ngusuhuze nkwifurize kumererwa neza muntu bana natwe umunsi ku munsi ndaha ikaze abadukurikira bari mu Rwanda ndetse n'umubare munini nanone wabadukurikira bari hanze y'u Rwanda hari abadukurikira bari hano i Burundi cyangwa muri bihugu bya East Africa ndetse na diaspora zabo ikaze nanone mu kiganiro nk'iki ngushimira ko wahisemo Cheetah Magic weekend ushobora kuba wayitangiye cyangwa suri kureba ikiganiro uri mu mibyizi ibe byose urimo ibyo tukwifuriza ni byiza gusa kugira ngo ukomeze kugubwa neza ndatangira mbwira umuntu wifuza serivisi z'ubwubatsi ku muntu wifuza kugura ikibanza cyangwa se wifuza kugura inzu cyangwa kugurisha iyo afite muziri hano ku butaka bw'u Rwanda hamagara 0783 93 93 93 muri Marshall Real Estate uhabwe serivisi zijyanye n'ubwubatsi n'ibindi bijyanye nabwo. Nishimiye kongera guhura n'umugabo witwa Zakaria Habiyaremye cyangwa Bishop Gafaranga cyane ko twamusuye aho we na madamu we Anette Murava bafite shop hano mu mujyi wa Kigali nyuma y'igihe kinini twaruka gukora ikiganiro ku itariki 8 mu kwa mbere uyu mwaka wa 2023 twasuye Bishop Gafaranga na Anette Muravugwa ariko by'umwihariko ngiye navuze fashion boutique yabo kubera ko niho turi gukorera ikiganiro aha ntabwo ari mu rugo nubwo bo bose barahari hano niho bakorera ariko ntabwo ari mu rugo twabasuye ni muri business Bishop Gafaranga fashion amashusho wenda murakomeza kugenda muyabona haba hari imyambaro ku bantu bafite ibirori bitandukanye harimo ariko niyo kwambara mu buzima busanzwe n'inkweto nazo ntabwo hari izo ubukwe gusa hari nizo mu bihe bisanzwe niza sports ariko nkuko nguhaye ikaze mu kiganiro ndagira ngo uhikaze abantu muri Bishop Gafaranga fashion kubera ko hari umuntu ushobora kuba rugambira habonye kugira ngo azanahagira gure cyo ndashimira abakiriya bose batugana
tukabambika kandi no bamaze kwibona mu tumaze kugura tugira ibintu byiza nkuko nawe watangiye bivuga ngira amashati meza ngira ama t-shirt ngira ama costume nziza kandi no izi service ntanga irirenze ndanakodesha kwakundi basaba kuvanga ngiye kuva muri Canada mu Bwongereza ngo nze napakiye amavarisi imyenda ibyo ntago biri ngombwa ushobora gupakiramo dushokoruzanira abavandimwe ahandi ukazaza rwose ngafata ibyumweru bingaye cyangwa ukwezi nkwambika hasi no hejuru ukamba wambaye neza kandi unamerewe neza utira wivuna ngo urirwa wikorera imyenda mvuge ngo rero ndatekereza ko nta muntu wakinjira mu bantu guhera kuri bogisa kama sogisi byose mba mbifite nduka ririmo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko nabonye higanjemo yabagabo kurusha yabagore bo so ariko abagore nabo mfite ibintu napakije byinshi birimo biraza kuburyo ndumva nko mu kimoro gikurikira hari abarimo n'iby'abadamu byinshi ariko ubwo umuntu yari umuntu akenera imyambaro y'ubukwe agasaba ko umuntu amudode umuha ari version ye nshyashya ari we yambayeho bwa yes nabyo turayagumana cyangwa sigoma muri shop ya nabyo turabikora hari umuntu uza akavuga ati ngiyewe ndi umugeni ngiyewe na panesha ko mutwambika costume urishye tegeze ryambarwa yo bibaye ngombwa kari gumana cyo ni igiciro yo bibaye ngombwa kazarigarura ni igiciro byose turabivugana ariko hano turabikora mwanya w'umugeni hari n'induza bitewe n'imyumvire yo nuko abikunda kandi nayo kiba bitwaye akavuga ati ndashaka gukodesha amakostima atarambarwa nabyo turabikora nabyo birashoboka ya nabwo ariko bigaterwa nini na bije y'umuntu yego urya ikintu kiba gihenze cyangwa gihendutse bitewe nayo ya kuko urumva ubusabye yuko urumva uko byagenda kose aya makostima azadoze kandi burya yo ugiye kuryambara ntihabura ko wenda ushaka gusanga ipata ikostima nta kibazo ariko wenda mu ipantaro turi bukoremo tugashyira kuri tayayo kugira ngo uberwe bivuga ngo nimba dufasha umwanya wo gufata ipantaro igasubirwamo byari bishya bivuga ngo ntago byamera nkaho hari bisanzwe ariko biterwa ntago nabwo babiri ku giciro cyo hejuru n'ibisanzwe duke twiyongera okay yeah. Nuko nguko biba bimeze ku muntu ukeneye izo serivisi rero hari nimero ashobora guhamagara ibano kuri WhatsApp kuko umuntu uri London cyangwa uri Canada none aho ushaka amakostime ageza hano mu Rwanda uzategereza igihe azahagerera ariko abantu mu buryo buri professionnel babazi bipimo akavuga ati ndi koti nambara 48 46 akaba ashobora no kurireba mbere akerekwa TC mbere yuko aza nimero tubahaya indi iherwa na 75 bahaya indi yes yes 84 n'indi niyo nkoresha cyane urahamagara nimero ni 0784457 Ayi Bishop gafaranga abantu bazi ukina komedi ari naho iryo zina gafaranga nyine ryavuye ugaragaza imico y'abapasteri y'ababishop ariko bagamije amafaranga ubu niyo karakta wakoreshaga kubera filime kora n'izindi zitandukanye zirimo nkitwa Sara ukina no muzindi z'abandi usije gukora abaye muri filime gafaranga no muhanzi ahanga indirimbo ushobora gushyiramo ijwi rye ntabwo waba ari we uri kuririmba direct ushobora ari kuririmbirwa n'abandi bahanzi ariko uruhare rw'intego y'indirimbo aba ari we hari indirimbo ze muzi zirimo nkitwa igitambo hari yitwa umuriro nubwo atagiye yerura kenshi ngo agaragaze ko ari true stories ibyamubayeho ariko ibyo yandika mu ndirimbo nibikubiye mu buzima bwa buri munsi tubamo iyo muriro hari icyo gitambo n'izindi zitandukanye ariko akabifashwamo n'abahanzi by'umwihariko harimo Marta cyangwa se mu bihe bitandukanye akenshi indirimbo zabaga ari ijwi rya Annette Munyaka ubu babana nk'umugore n'umugabo gafaranga amenyekana mu bucuruzi aribwo duhereyeho imyambaro n'inkweto cyane cyane inkweto gafaranga ariko nanone amenyekana mu bundi buryo bw'ibitekerezo bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi tubamo ishingiye by'umwihariko kuri experience ye yababwiye byinshi bikubiye mu buhamya bwe tutaribuze gusubira amahangaha gafaranga wa kera n'uyu munsi abantu batunguwe n'ubwoko bw'ibitekerezo utanga ku buzima bwa buri munsi ari naho benshi muri za comments bakwitira umufilosofe sinzi ni buryo bibona ntagerageza ku mbarigeze imbana nyinshi ariko hari igihe ncishamo maso abona nyine bafite ibitekerezo bitandukanye nabo iyo bandika mba mbonamo menshi mbonamo ababishima nkabonamo abatabishima nkabonamo abari gutukanamo ndani bamwe bari gutukana mu ruhande rwanjye abandi bari gutuka njyewe
byose mpanyuza mama aso arije mbere ariko nkavuga ati ni kisi yubatse nyine ya uko buri chapitre igende hinduka y'ubuzima bwawe niko aboneka amateka mashya niko aboneka ubuhamya bushya yewe kwise nk'umufilozofe ntabwo bikubabaza impamvu nari kintu najya nkunda kwitaho cyane kuko ibihe ni bigome ibihe ni byiza ntago nyankunda gukurikirana cyane ibintu abantu bamvugaho kuko ufite ibimenyetso byinshi abantu bari beshye abantu bashobora kumvuga hari n'umuntu ushobora no kujya muri comment agahangara ati gafaranga ni umuntu mwiza ni umuntu w'umugabo n'umuntu ufite ibitekerezo byiza kandi mbizi ko ntari umuntu mwiza kuko naje gusanga kamera cyangwa hano tugaragarira ni isaha imwe umuntu ashobora no kuba ari n'ikigoryo ariko akagerageza agakopera abahanga mu kiganiro akaba afite ibitekerezo yaza kwicara mu kiganiro rwose akagerageza uburyo afata ibitekerezo by'abahanga akabyita ibye mukamubona nk'umuntu ugira ibitekerezo bihambaye kumba arinjije yigendera so rero burya kenshi ntabwo nyankunda kwita ku bintu abantu bamvugaho haba ibyiza cyangwa ibibi ahubwo nita ku byo nirebaho njye ubwanjye ndetse n'iby'Imana imvuga kuko ngiye nemera Imana kandi nemera Imana imvuga nanemera Imana ivuga mu buryo bwose ntago ndo umuntu ujye ushingira ngo Bibiliya yaranditswe ngo nta kijya gihinduka Bibiliya ngiye nemeza ko icyandikwa imirimo iracyandikwa myiza n'imibi byose biracyandikwa ibikorwa byacu bya buri munsi biracyandikwa niyo mpamvu rero mu bikorwa byacu bya buri munsi habamo ibyiza habamo ibibi yurebye no mu batubanjirije yurebye no muri Bibiliya ukareba muri Korowani ukareba no mu bitabo by'abahanga mu bagabo banditse amateka banditse izina mu gihugu bakoze imirimo ikomeye mu gihugu mu bihugu byabo ubusanga bafite ibice bigiye bitandukanye bafite ibice bibi bakagira n'ibice byiza ariko tugashimira abagerageza kubungabunga ibyo bice byiza kuko nemeza ko neza abantu bashobora gufata umwanya wo kubungabunga ibintu byawe kugira ngo bizubake n'abandi bazaza nabantu bakagira ubushobozi bwo kuba bafata ibintu byawe byiza bakabihindura umwanda isi yose ikagufata nk'umwanda kandi utari umwanda ya bwo rero niyo mpamvu mvuga ngo akenshi nge nirebaho kurusha uko abantu bandebaho akenshi wirebaho iki kiganiro ndagenda ngishingira ku byo wagiye utangaza mu bihe bitandukanye kubera ko gafaranga wanonaha ntabwo ari nge wa mbere tugiye gukorana ikiganiro hari ibyo wagiye utangaza ndetse hari n'ibyo watangaje na nyuma y'uko ukoze ubukwe niba ntibagiwe ni ubukwe bwabaye ku itariki ya 16 ukwezi kwa kabiri izinga 11 sebwa nka MC bagirwa igihe we musinzi ubukwe bw'umuntu se uko wabigenje nakubize aya ntago ari byo bigira ikiganiro se aya ntago ari byo tugiye kuganira arafite tukabigira ikiganiro se oya ari ngombwa kuki atari ngombwa inyungu ni iyihe nakoze cyane iyo ndi kureba inyungu nagusiye kuri business ubu tugaruka ku mpamvu koko ubukwe bwawe ntaburangije oya nta kintu biri bufashe n'abantu batatu nta kimwe ariko barabizi utekereje none ukigatekereza kuva kera nta kintu bigiye kuba ariko bitumye duseka ya no kugira ngo ushyigikira proje ya Murava Anette nahabyere myiza kare ya no kuhoya nta nubwo ari yo gusa nta nubwo ari nubwa mbere naba ngushyigikira ahubwo nubwo aba ari ubwanyu hari nubwo nabari unazi sinatwe gushyigikiye kuko turizera neza nk'abagabo batatu twica no turabagabo batatu hari ngiyewe hari wowe hari Anisette kuko byagenda kose ntabwo turibuze kubura abantu bari buze kugira icyo bungukira mwa bino bintu tugiye gukora nk'abagabo bari batatu bivuge ngo ntabwo ari inyungu z'amabusiness gusa zitwicaje aha tuba twize yuko cita magic ntabwo ari ikinyamakuru gishaka amafaranga gusa ahubwo ni ikinyamakuru gishaka gufasha urubyiruko niyo mpamvu nawe ugiye gutumira n'abatumira gutoranya kugira ngo utumire umuntu yagira icyo ageza ku Banyarwanda kikabagira akamaro bivuge ngo rero ni inyungu z'igihugu muri rusange nagufashaga kugira ngo tubigenze neza ya. Ibyo ari sawa. Ariko kana ka MC tutarakavaho. Ibi ni nge wari yoboye. Aya ya warakoze kandi. Uzo kwambika ni meta nari impari kabisa. Biriya bindi byo byabaye hashize nk'amezi ni nk'atatu niba atarane. Aya yararenzeho. Hashize igihe kinini ariko. Ngiye cyo nemera no gushyigikirana. Bibaye bitagenze neza bigakosoka cyangwa bigira undi murongo biramo. Cyane. Ikigenze nuko ibyo dukora bafite icyo bimariye abanyarwanda. Natwe ubwacu ariko kabidufitiye umuntu. Bara yuko
bye ibyo ndi gukora nta kintu bimariye naba mfite ikibazo cyane naba mfite ikibazo mu byo wagiye utangaza bigeze kuvuga uti gafaranga muvuga ngo numusazi gafaranga mu tera comments zose mwifuza gafaranga wanyawe wigeze kuvuga ko abantu batamuzi uravuga urongera unga muti impamvu gafaranga mu mukunda cyane mukunda kuvuga ko ari umunyabwenge cyane ntabwo ari uko yize amashuri nkayo mwize kora ko warabitangaje umunyabwawe amashuri wize nuko byakugendekeye kazi ko mu rugo n'ibindi wagiye unyuramo bikomeye uravuga utahubwo uyu gafaranga mukunda nuwo kuri kamera ugeze kubitangaza mu kiganiro ku isi TV gafaranga twari tuzi n'uyu munsi batandukanye yanyuma ya mariage bo nagira icyo uvuga kuri icyo kintu wavuga uti twagukundaga tukwibeshya nanizi saha erega ndacyabivuga nanizi saha ubu tuvugana wicaye aha Zakari wanyaho ntago mumuzi kuko impamvu Zakari wanyawe ntago mwashobora kwicarana nawe ntimwashobora no kumwumva ntago wamwumva kuko Zakari weze bundi banzu nyumve neza Zakari ni umugabo ushobora gufata imyanzuro yo kwikunda naho yaba ari mu mwanda Zakari ni umugabo ushobora no kwiyakira naho yaba ananiwe Zakari naho yaba urumva Zakari kiretse ubundi Zakari umuntu umusobanukiwe ni Kristo wenyine nanone nubwo nabara kubivuga nanone umuntu naje gusanga ukunda Zakari butari uburyarye ni Imana yonyine kuko iyo ninjiye ubwo ahonjanye muri bwa buryo bundi naza gusobanura ho nyuma kuko hari ibintu tujya tubeshyana mu nkundo muki mbere y'umuntu wese wagukunda Haganet murava kunda umusasi. Hano ubwo yagukunda uri umuntu biraho. Agukunda kuko abanje kundi kwikunda no kwihagaciro. Ukagira ibyo muri wowe ubaka. Ariko nawe agukunda nta buryarya kuko mwarasezeranye kandi mwagiranye indahiro. Imbere y'imiryango n'imbere y'Imana n'imbere y'amategeko y'u Rwanda. Cita. Tubese tubivangavanga mu rukundo rw'abantu. Aho nitujya mu mubiri. Kuko nibyo ariko burya uzatinya umuntu wese wagukunda ariko wapfa waramukoreye buri kimwe cyose wapfa navuga atereka ndarane n'umurambo wa munsi warimwe ngira ngo nuko bitemewe muri moroge se birashobora kwarana ariko muri moroge ntago ucyuye ntibawukwima wari wajye muri moroge ngo bakubaze ngo n'umurambo ujyanye ujyana ushaka none se ko nabonye mu mafirigo harara hariya nyine iri akaritsiye yaye abantu benshi cyane cyane nk'imiryango iyo ari umuntu uri close kuri wowe turahatinya cyane yaye nyine icyo ni ikimenyetso yuko urukundo twe dukunda n'abantu twese uru akeshi n'imi 90% tugiye gusobanura urukundo ni umwuka w'ubwoba urukundo rwa hano ku isi ni ubwoba ni inyishyu urukundo ni ikiguzi ariko abantu bashatse kuvuga ngo reka tugikureho ari nayo mpamvu uzasanga umuntu yihanukiriye ngo runaka yakunze umuntu kubera ngo visa urinjije uwo bivuga uriya muntu wakunze umuntu ushaka akaviza ntago ari ikigwari kuko wagira ngo bimbwa y'umusore haba imbwa y'umudiaspora kuko tureke no kuvuga no kuba umudiaspora ntabwo bihindura umuntu yo abantu ubwano bibeshya iyo umuntu agiye kugukunda hari kintu abagushakamo nawe abashaka ngo satani zigera zaguhamagare bitesheri urakira ni ikiguza abantu biturukunda ariko ntago babizi wariye mucyurira ururabyo cyo ni ikiguzi mbere uko imeze nabi wifubitse none mu mameze nk'abantu gucuruzanya kugira ngo musukumiranire iminsi ishire ariko urukundo umuntu udukunda rwarundi turukuyeme byabasha ari nabandi umuntu udukunda byanyabyo ni Kristo kuko we ni ujya urenga tutakinahumeka no mu rupfu agemera tukajyanamo impamvu mvuga gutyo nta mugore cyangwa umugabo wakwisabira ati njye ndemera ko umugabo wanjye akoze icyaha mugiye mumukatiye vene nanjye nimureke tujyane yo mu nkatire vene tube turi kumweyo aguma mu rugo akajya kujya murira ku munsi wemewe ku wa gatanu cyangwa ku wa gatatu cyangwa nabwo ntazi kandi arijya gusura bwagira akanarambirwa ariko data yo mu ijuru we no muri gereza murajyana akagusangisha rya jwi ry'urukundo ko bwati mwana wanjye ndagukunda no mu rupfu data we rurajya abasha kuvugana n'abapfuye
iyo niyo shuti romba numva ihambaye niyo shuti itameze nkanjye gafaranga niyo shuti itameze nkawe cita niyo shuti itameze nkuriya ni nayo shuti igusanga nyamunda kubwira abantu ngo impamvu nyita shuti Kristo cyangwa nita Imana shuti idasanzwe nkava mu by'inkundo kandi nabyo navuga ufite ibintu byishye navuga ku mudamu wanjye byiza kandi afite n'ibintu byishye ahinduye mu buzima bwanjye ariko mu by'ukuri nago yabihinduriye umupfu kugira ngo abimindurire bishoboke niko ndi muzima kandi utanga ubuzima ni Kristo n'ese gafara niba yemera ko yari byahinduye mu buzima bwawe hari kigano nabonye ndi muri Kenya cyasohotse ku isimbi uvuga ko ngo nubundi nubwo washatse umugore nundi kagahinda ntaho kagiye ko nundi cyifuza gupfa tangaza biriya bintu kiri mu Jean Marie ikintu cyo nabonye ushaka ko warasomye titre kandi titre nibyo urabizi ntago ari ubwa mbere titre niko numuhagati wari wabivuze uravuze uti nubwo narongwe nubwo ndi Marie ntabwo bikuraho agahinda gafaranga afite ntabwo bikuraho ku gafaranga azanyurwa n'urupfu kurusha ubu buzima impamvu hagati warabitangaje birimo so icyo cyo citanda kigusobanura gutya Zakari ararongoye nibyo tumujene Marie nibyo nibindi uri bushaka kongeraho nibyo ariko ntago bikuyeho ko narongore muri inosi yego kuko nago 90% ntago rushaka rwo rutunanije hano ubwo urubyara rwo rutunanije tunijwe n'ibintu byinshi bitandukanye sibyo bisobanura ngo bya bintu binaniza abantu ngewe mbona naho byagiye kuko icyambere cyo banze byumve neza nimba narifite ibibazo byanjye hari ibibazo urushaka rudakuraho yego sibwo hari ibibazo urushaka rudakuraho hari ibibazo amafaranga adakuraho hari ibibazo kubwirwa n'abantu neza bidakurwaho nuko abantu bakubwiye neza ibyo bibazo rero akenshi hari ibibazo muri nyirizina hari ibibazo biri hano hanza ari bikurwaho nuko utakiriho ariyo mpamvu iyo ngingo urayivuga abantu batatirekere gafaranga turagukunda oye rwose wivuga ibyo barankunda narabibonye atikuza ati uvuze ibintu by'urupfu rwose tugira ubwoba ntukabivuge wa mugabo isi koko ko Imana yakugiriye neza ko yaguhaye umugore mwiza ko yaguhaye ABCD wajya ureka kuvuga ibyo bintu koko none nkaba numvushidikanya ku rukundo abantu bagukunda nta nubwo urukundo bankunda abantu n'uruhe se ariko njye mbona muri comments njya mbibona hari n'abo tuyaduhura nkumva abagabo bati rwose uriya mugabo ndamukunda cyane ni make ndumva ari nko kugira abafollowers iyo umuntu afite abafollowers 200,000 kuri Instagram ugahita yumva ko afite abafana benshi ariko uburyo hari igihe uzajya unatekereza ko ushaka kuba ufitemo abashungerezi benshi ntabwo urukundo ari uko umuntu yaza ngo abikubwire kandi ntarapfa urukundo ni urukundo rwereka umuntu so rero tujye tureka n'uburyarya nimba unkunda nkaba ntabizi nta kintu bimaze nijye ariko umuntu neza umugirira cyangwa uburyo umwitwaraho abizirikana ku mutima gusa akajya gusabira umugisha iyo twagiye mu byo gusabira abantu imigisha ni bya bintu batwigishije cita umugisha w'umuntu ubaho rimwe data yarawupanze ibindi abantu badusabira n'ubwoba bwo kwirohereza gusa ariko ntabwo umugisha bawuhuhera ariko buriya hari igihe umuntu umugirira neza akavuga ati Imana iguha umugisha n'amarira agataka ibyo ngibyo n'ibyishimo by'umukoreye nta muntu uburyo urya ice cream arira ibyo yumva ibineza neza y'imanuka ariko yishize yumva amakakama mu kanwa kuba rero umuntu yakubwira yuko akwishimira n'akantu gato karangira none se ariko ibyo ngibyo nibyo bituganisha ku kintu se cyo tabretse ngo baze uretse nyine tureke ibya societe ukeka ko ngo ndize nkivuruguta mu gishanga nkavuga kuri umuntu mwiza nkagusabira mu gishanga ndira ukeka ko wamanuka nanjye amaranga mutima ashobora kunyica kuko nkumva uwo mugisha kuko nkuhawe kubera ijambo rya gafaranga kareka rero bavuga ko ururimi rure none se nkubwiye kankubaze wizera Imana cyane Imana ijya yivuguruza ntabwo ijya yivuguruza ntabwo ijya yibeshya none uteka ko muri aka kanya ugenda uba mu buzima bw'impanuka ku Mana cyangwa uri mu buzima Imana yapanze ni umugambi wayo kuko nta cyambaho cyiyitunga ako kantu uzi ko kaba ikiganiro cyonyine uzi yuko Imana izi umuntu uzakubwira neza
uzikiza kubwira nabi uzaho uzajya gukora ukanavunika nibyemere izaho uzajya no gukora utavunitse bikemera uziki imana izibiganiro uzakora numubare wabyo byose urabyemera ko bitasobye imana kuri imana ariko hari byo societe nyarwanda yita karande none se ndagira ngo nkumenyeshe sose ati buriya uburetse gato fata societe y'abantu n'imyumvire y'abantu uyimurize n'imana Yenda shaka kugira ngo numve umuntu ubasha gufungura code y'Imana akongeramo ibintu bye. Ninde yifashisha irihe jambo? Yifashisha ibi. Abakozi b'Imana baseza amavuta. Bavuga ko bakize indwara, bavuga ko ururimi rwabo rurema ko bakora ibitangaza. None se reka ngwaze ikibazo gitoye. Ntabwo ujya urwara. Urwara. Ntabwo ujya kwa muganga. Njyayo. Muganga kuvurisha iki? Akoresha rimwe akoresha amagambo ubundi agakoresha imiti. None kukira ariko yarabyize none reka ngwaze iyo gitoya ntago bize kwa muganga ntago tujya tujya gutora yabapfu tujya tujyayo none se kuki tubakurayo kandi hari yabize hari gihe abaho burangare bw'abaganga eh none ni macya bapfu bose abantu bose baguye kwa muganga tubyita uburangare aho burangare bw'abaganga none reka ngwaze iyo gitoya ngiye kukubaza icyo kibazo gitoya uheruka kwa muganga ryare njye nivuza se ntabwo ari vuba none kutarapfa kandi nundi batwigisha ko buri minsi 30 tugomba kugenda kureba uko uhagaze muri kontoro kuri ntabwo byo mperuka bira byo simperuka none kudapfa se gafara kuri kumbaza ibibazo bikomeye impamvu nta oya ndagira ngo nkwereke yuko nta umuganga umuganga naye yavuga ngo ndajya ngutera serum mu gitondo na nimugoroba nyitere na saa sita akibeshya uwo munsi wose ntazi yutari bupfe ntahujya ariko hari giye abaho burangare bw'abaganga uri uzarebe nk'ababyeyi bapfa uzi none ubereka ngo bwire cyangwa se ababyeyi barupfusha abana mu kuvuka ubushakashatsi bugaragaza na siyansi bigaragaza ko hari giye abaho habayeho uburangare kurangarana nk'umubyeyi ugiye kwibaruka akazi kubera ko akazi kabuze abantu bose urabona ko no kuri kamera dusigaye turi abasesenguzi benshi kubinda b'inzara no tugasesengwa n'ibidasesengurwa ikindi njya nkumenyeshe ko umuntu wavuga ngo ngiye gushaka gukora ubushakashatsi impamvu abantu bapfa akavuga ati ngiye wesanze impamvu abantu bapfa ari ukubera ko ngo iki kigo iki niki cyarangaye nta buri muntu wese kuko ubundi aho mbere ya byose nimba uri umwemeramana ubatesheje imana agaciro kuko niye nemeza yuko cita yabaho imyaka 120 atarakenera umuganga anemeza ko cita yahora kwa muganga afite umudogiteri umwitaho unanamwe anategeka nibyo amutekera yarangiza gapfa badogiteri rega banze myumve neza badogiteri bameze nk'abantu batwogosha buryo uzare butagiye kwegoshesha buri cyumweru nta kintu waba Hamza the champion uri kureba iki kiganiro utagiye kwegoshesha buri cyumweru nta kintu waba ntago bisobanura ko rwaba ari urupfu rero bisobanura ngo iyo twinjiye mu rupfu n'uburangare ntabwo umuntu yakabaye ari mu nzu nziza ari Dubai ari n'ahantu twirwa tu Rwanda amaviza kwicisha abantu bavuga ko iburayi haba ibitaro bihambaye kwaba n'ubuzima buhambaye ariko numva naho bashyingura yego kandi ari abadogiteri baminuje umuntu arabacika nyamwumva ndi umunyamafaranga yapfuye kandi yapfiriye mu bitaro bihambaye nibiraba bari VIP nayo ariko nta mupfu wa VIP ba na hano mu Rwanda bagize ngo muruge zose namwe se ijoro buriya n'imiti bamutera buriya hari amafaranga none se sobanura bikuru none umuti bamutera uramuzura oye twono twagiye mu ijambo bita umurambo umuti wese bamutera buratuma wenda cyetse umbwiye ngo bamutera umuti utuma akango kabanza agasezera abantu be akavuga ati nyenda basezeye akongera agasinzira ni umuti wo kugira ngo atanuka ariko kwa muganga habayo n'imiti ubuhe byanyuma kwa kundi umuntu abafite nk'indwara za ndwara zidakira hari imiti ngo batera umuntu buriya iminsi yo kuba kiyongera sinzi niba ujya ubyumva sinibu ukuntu byitwa ariko nari i Kanombe ndumva mu hari mu basirikare bibayo hari imiti bagutera n'ibintu n'icyumba bakujyanamo sinibu ukuntu byitwa hari n'ibyo bagutera ariko ngiye ari umuntu udafite ubushobozi iyo bageze muri iyo krize ngo atupfa ariko kubakire hari iminsi yiyongeraho wenda uri muri koma ariko ngo hari iminsi yiyongeraho wihehe umbwiye ko umuntu aba ari uri muri koma ntacyo uvuga nta ni kureba wenda byo biba bishoboka ariko udashobora kuvuga udashobora kuvuga ndumva nta gisobanuro kinini byaba bifite
urumvomo none se reka twerwe kongingure nakubajije tumye tugera aho hose kubera icyo wavuze ko gafaranga dukunda cyangwa duhururira yisegurwa kuko uko bivuza followers bose none se niba dufite nk'aba subscribers 100,000 ne kuri icana ko tutarabona ikiganiro kimwe ngo kigire nibura 200,000 mu munsi umwe cyangwa 300 gisanzwe ikiganiro ariko ziko ngo tuvugana n'abantu bari kureba ikiganiro cyawe bari bari kugira ngo barebe nimba bitaranga rero niba koko tugikora nimba gikora ariko koko niba gafaranga yagaruka mu kiganiro cyangwa yashure kubwoba akavuga ntabwo kuba ikiganiro cyagize views nyinshi rero ari igisobanuro cy'ubuhanga bwa gafaranga cyano ya bonye ko views ziba ari nyinshi ariko kibaza fide gize miliyoni ifite aba subscribers 160,000 gute nyine cita aho nari nakubajije nti bavuze ko gafaranga dukunda cyangwa duhururira tutazi uwo ari we ko uwanyawe no kwikirana nawe bidashoboka ubwo niki washatse kuvuga cyo nashatse kuvuga muri bica navugaga barabibonye kuko naricaye mbwira bamwe mbishuti zanje nawe urimo ndavuga ati hari igi naro nabivugiye kwishimbe ndavuga ati ngewe hari igihe kizagera nawe ubwawe kwicarana nanjye cyangwa guhagarara nanjye bikugore ariko ntabwo byigeze bibi tugire rero nima nambaza ngo se ngo ubona ngo abantu baragukunda ngo ukeka ko ngo abantu ngo batakuba hafi niba bafite ikibazo ukababwira ngo hari ngo hari nabanditse muri comment ngo niba babarisha umuntu wabivuga bakakoroherereza bakakubohora ariko impamvu mvuga ngo Zakariya ni umuntu uremere Zakariya afite amateka yiwanyuramo kandi reka dufatire wenda kuri make bazi kuri make bazi cyangwa se babonye urabona comment bandikaga 2018 kugeza izo banditse 2023 gafaranga nacyo yari yahindutseho yari yagihindutse barashyingiwe ndavuga ari kintu umugore wa kabiri ubuzima ari kintu bitandukanye ari ibintu mwege mwitiranya ari ibintu mwitiranya kugeza n'izisaha hari ibintu abantu bakura mu kanwa bakabyatura nkabareba nka buri kintu mbasubiza kuko nibyo ubuvuze muri aka kanya ntabwo ubizi nawe rwose uvuze ngo wagize ngo wa kabiri ariko nibyo abantu bavuze ariko ni amahitamo ya kabiri uziko nyine umuntu afashe umwanya wo kubivugaho cyangwa se kubitindaho yaba agiye kukwangiza niyangiza ntabwo ari uwa kabiri gusa se araza gushimishwa n'iki kitamaho hari ijambo karavuze ngo turebe ibigiye inyungu ariko n'ibindi turi kuganira bifite kuko nshobora kuba nibeshye ukankosora ukambwira uti ntabwo ari babiri hari n'undi utazi nabyo ni informasiyo za nk'uko uvuze uti abantu baranditse bati tubona ufite agahinda gakabije tubwire basi niba warisha umuntu tugufashe ibyo bintu bisohoke none se koko iyo ureba ubona bafite imbaraga zo gufasha umuntu kuko n'ubundi cya mbere cyo tubanze turebe ngo abantu turi kuganiriza ni bantu ki abantu bari hano hanze ni bantu ki n'abantu baremerewe kandi n'abantu kuko bameze nk'abagabo bava mu rugo basize abana b'imyaka 17 b'abakobwa bakajya gusambanya abandi ba 15 kandi bakumva ruwa teresi wawe wa 17 bakavuga ati bagufunge bagufunge ariko bakirengagiza havuye 15 so abanyarwanda nabo cyangwa se abantu muri rusange ariko n'abarundi buriya baragukunda cyane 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 muri diaspora mane baho mugisha bisobanura ngo rero ntago ngiye ndi kuvuga ngo sishaka kwikoreza abantu imitwaro batashobora kwikorera kuko nimba ushaka kwikorera imitwaro ngo gafaranga wenda ngo afite amateka bwoko ki ureba uyahuje n'aya wahita usara ahubwo managinga yawe numana kuya managingu kumvura yashoboye none nabike bya gafaranga uzamenya uzabasha kuya managinga kuko ubundi kintu cya mbere cy'ubuzima bwa gafaranga busanzwe bwo mu buzima bw'imibereho isanzwe n'ubuzima uri umuhanga ariko n'ubuzima butaka gutwaye umwanya ngo ushake kumenya ukuri kwabyo kuko nta muntu ujya umenya ukuri k'ubuzima bw'undi muntu ukuri kumenywa na nyirako uko kandi ikindi no kuri kamera biragoye ko umuntu yaza gutangaza ukuri kwe kose ngo agushobore uzi ko nk'uko ari nko kuvuga ngo ngwino cita utudetayire uri muroga ahantu hera urono utubwire naho usoreza uzi ko abantu wajya ugera ugasimbuka
nkubajije iryo jambo bakwicaje hano tubwire kandi wa detail hera hano detail hano hera woga kugeza usoreza kandi buri gice cyose ugifataho nk'imino 3 yo kukivuga ico byose wabivuga kuki utabivuga se erego umuntu abagomba kugira nibanga kugira ibanga nta nubwo ari nibanga gusa ariko mu byo dufata umwanzuro wo guhisha nuko abari impamvu kandi tubihisha kuko ari ibintu bisanzwe yes kandi ya ntagara uhuwa ngo ubwo nka information ntafite ku buzima bwawe cyangwa udafite ku bwanjye na makosa yandi nta numwe none se kubera iki warabimpisha cyangwa hari byo nguhisha impamvu ni ku buzima ya niko twisanze umuntu yubatse none se birakwiye ya nino cyo gikwiye abantu bazima njye buriya nigeze kuvuga ko nigira urupfu cyangwa kukiriyo icyo kiganiro wanambwiye ko wagikurikiye abantu bari banyishye muri commentaire bati ko Imana yakugiriye neza kuvuga nk'uwihebye dore wabaye nk'agafaranga dore ndababaza ibyo navuze mubo wenda twahuye live icyo nabeshye ni igiki oya urumva ngo ariko urebye ngo ntabwo ari byo ngo none se niba koko ubwawe ku giti cyawe ubyemeye kuki atari byo biri muri commentaire wandika aya n'ikindi gikurikira urabona ari kintu abantu bafiteho igihunga ugasanga nimba wicana imbere ya kamera ufite uvuga ati muramu wanjye arimo arandeba mabuko arimo arandeba imiryango irimo irandeba nimbwira abantu ko kubaka ari fight cyangwa se harimo imyambara nyinshi bahita bakeka ku rugo rwanjye rwagize guterwana n'iyi bana kubaza ukaba ari bintu ngo ndakubwira abantu babajene bagiye gushaka ariko nkarivuga mu buryo buzimije naravuze ngo nimba wari ufite imiruho 10 uri umusore yurongoye madame ashaka kuzana 15 kandi muhita muyisharinga na mwembe ubwo yes yes bivuge ngo rero nimba wari indushyi 10 ubaye indushyi 25 kuko nimba wagiraga kamere karagiteri wagiraga uburyo witwaramo bitari sawa ntukeka ko kurongora ari byo bibikura ariko ari umuntu ahinduka ugiye ushakana n'umuntu akaguhindura nanone iyo ugiye gushaka utegura ngo uzahindura umuntu uravunika ahubwo wowe ushaka uteganya ko ari wowe ugomba guhinduka kuko nujya gushaka agafaranga uvuga ngo nzamuhindura ushobora kugerayo ugasanga icyo kintu iyo ntego wihaye ubundi gushaka kwiza no kwiyemeza ukavuga ati njyewe n'ukwakira uko usanze umuntu ukabivanga no kwihangana kandi burya kwihangana ni muri umuntu w'agahinda ni mukuru w'agahinda ijambo bita kwihangana rikomoka ku gahinda none se ubwo mu bitekerezo bya bibona ukuvuga ngo gushaka ibi by'abashakanye nyine urugo no gufata risk kuri wowe gushaka nuko gushaka niyo bari kudusezeranya rero tubwira ngo ni ishuri utangiye ritajya rirangira ubakubwire ngo urashoje genda userebure kwa kuno imbona abantu ngo barangira université bakagenda bagatumira abantu urumba bisobanura ngo rero ntago hari ahantu gushyingirwa kukushyingirwa wishimye umeze neza nta n'ikibazo ejo wajya kubyara umwana bakagukubita raporo y'uko azanye ingingo zituzuye kandi ugasanga mu bantu babiri babyaranye bombi ntibabyakira kimwe yego bamwe bagatangira no kubwira undi ati bikomotsi wanyu akabinambara nabaye sibyo ushobora gushaka wari ufite muri munawe wishyuriraga ishuri byari bimeze neza mu muryango wo mushakanya ko bwatero njyewe ntabwo ikite urugo se urufashe ipfubyi ntabwo hano ari kwa gisimba urumva mu gushaka habamo ibintu byinshi abantu bakabwijanyije no kuri abantu gushaka ni igikorwa cy'abagabo kiyongera ku mugabo ari nayo mpamvu burya nyankunda no kubwira abantu bicarana bakagira inama abantu ngo bashakanye ntabwo ingo zubakwa kimwe hari n'ababikora ariko mu buryo bwa business bishyuza n'amafaranga ya ariko ndakumenyesha ko ingo ntabwo zubakwa kimwe kuko umuntu ashobora kujya kuvuga umuntu ashaka kuzana umugore ashaka kwicarana akavuga ububuga bw'umugabo we ukahita usanga buri kubibwira barifuza umugabo nk'uwo kuko muri akanya ari umugore ufite intego avuga ati njye afite amafaranga ndashaka umugabo ufite ubwanwa buresa gutya buconze neza umugabo uterura ibyuma hari abagore bifite izo ntego muri bo hari n'undi nawe uri kuvuga ati njye agahinda afite n'igikomere afite buriya ko mubona uriya mugabo aconga ubwanwa ari mwiza gutya ariko ntiwanamubaza nawe kwishyura inzu buriya ninjye wishyura inzu ninange uhahira abana
kandi cyo gikomerekire ndakumwica ukakibwa imiri kuvuga tuwabo mugabo ucunga ubwanwa nka kura nkajya mugaburira bivuga ngagahinda kawe ushaka gusanga abandi bantu babasha kukihanganira niyo mpamvu ugiye gusobanura ku bintu byo gushaka no kugira gute buri wese abafite ibye undi bye undi bye ariko 90 kujana ntago biba byoroshye yi mukuri kwanyako ntago biba byoroshye benshi kuri wowe babihuza no kwiheba cyangwa bakabihuza n'ubuzi murimo ariko bora tubwira ko ari ibitekerezo gusa bo umuntu urundo uzakubwira ngo gafaranga yari hebye cyangwa cyo tayari hebye kuko ari gutanga bira bitekerezo uri uje umwita ni ipfunwa bafite ariko na warabizi yuko tubwira abagabo ati ni mwandika hano hasi mubayeho mute cyangwa tukabwira abagore ati ni mwandika hano hasi muvugisha kuwe nta muntu ubu barebe wareba comment zarusha umubare views ariko nyine nimbyande kumugabo arabona karenge babyanditse nimbyande kumugabo arabona karenge babyanditse bari gupfirayo nushatse kwandika kandika ibinyuranyije nibyo arimo kuko ni nabo nakubwiye ngo umuntu arasohoka gatukuwamo trete umwana imyaka 17 avuye gusambana imyaka 15 cyangwa n'abacuruza cyangwa n'abacuruza bivuga ngo munashaka gutoka kubera ibitekerezo utanze kandi wakora ibijyanye na bya bitekerezo uri gutanga kandi kumva gututsewe kuko watanze ibitekerezo gusa ngira usome kuri ji kuko ingingo ngiye kukubazaho yo irakomeye kuzindi yashaka ijyanye n'ubuzima winjiyemo banza usomeho rwose nanjye nigeze kwitangaho ibitekerezo kwisimba ariko ndashaka kumva noneho umuntu wanyuze muri ubwo buzima kuko buriya njye nyambwira abantu ukanye kashize na ndi kumwe na Asia uwanyana ubudamu wa Pastor Theogene ndi kumubwira ni ubuzima urimo ni Imana izi impamvu ari bwo buzima urimo nawo nta muntu waza kukubwira ngo hari uko abibona ngo hari ndabwira umuntu utumva igikomere cyane ntabwo tumwifurije ngo bimubeho agaruka tubwire uko bimeze ariko buri kintu kitarakubaho mu buzima ubugifiteho intekerezo na comments ushobora kwandika ibitabo magana ngaho kabyuzuza ariko icyakubayeho icyo gitabo ushobora kucyuzuza ibitonyanga by'amarira bibaye byarakubayeho koko wawe ushobora kubaza agafaranga societe yacu isuzugura abantu bagira ibikomere birimo nibigaragara hari ibikomere biba ku mutima ariko hari nibigaragara nk'urugero hari ibikomere bikira hari n'ibidakira nk'urugero gupfusha umuntu gupfusha umwana wabyaye gupfusha umuvandimwe nubwo havuka abandi 10 mukaba bangahe ntacyasimbura uwo muvandimwe mu buzima ntacyasimbura umwana wagomba kuvuka akavutswa ubuzima ariko hari bya bikomere twibeshya ko bikira ariko burya bidakira ibikomere by'urushako uwo muri mwarashakanye mwabyaranye cyangwa se wenda mwagiranye memoire zanyu zitandukanye kenshi n'abantu bakunda gutangira ubuhamya ariko bikagira ku buryo societe nyarwanda ntabwo nyivuze yose muri rusange ariko abenshi bapinga cyangwa banenga umuntu witwa umudivorce haragahinda donc dufata nkaho ari ibintu byari bikwiriye byamuturutseho kandi noneho ugasanga ku rundi ruhande ashatse undi mugore cyangwa ashatse undi mugabo bakongera bati twaramusengeye turagushyigikiye gafara ndashaka ko uyu munsi ubwira abantu ku gahinda k'umuntu witwa divorce ashobora kuba ari umugabo cyangwa ashobora kuba ari umugore nubwo sosiyete nyarwanda imuseka cyangwa ikamwambura ubushobozi mu buryo bw'ibitekerezo n'uburyo bwo kugira ibyo akora muri sosiyete ni ibintu bikwiriye mbere na mbere oya ntabwo bikwiriye mbere na mbere kuko impamvu ya mbere yo shubije aho ndavuga ngo nta muntu ucituvuka ari umudivorce umuntu wese avuka ari agahinja avuka nk'izindi mpinja kandi ikindi buriya mu buzima nta muntu n'umwe mu mutima wiwe ubushaka ikibi cyamubaho buri wese abashaka icyiza ntabwo umugabo rero ari umugabo si utakoze divorce si uwubatse gusa n'umudamu si utakoze divorce umudamu ni uwihesheje agaciro mu nzira zose yanyuzemo kuko divorce iterwa igira amoko menshi hari divorce ishobora kuza ku bw'ubujiji bwawe hari ishobora kuza bitewe n'umupatina wawe hari ishobora kuza bitewe n'ibihe ndavuga urupfu hari ishobora kuza bitewe n'ubukene hari ishobora kuza bitewe n'ubukire hari ishobora no kuza wowe warayiteguye
ko muri aka kanya hari umuntu ufata umwanzuro wo kuvuga ati kandi abantu ugasanga iryo banga ntaga abantu mu rugo barya kuri fata umwanya ngo barisesengure hari umuntu ushobora kubona ni seta akavuga ati ani seti yujuje inzu ku gisozi ani seti afite duka mu mugi ariko ani seti ari mu basore nakunda nyankunda abasore barebare cyane b'amaboga ariko ani seti andi hafi ari ku leta kandi afite ubushobozi kiragitaje ni gute twakigabana agashaka mu nzira zose zo kukigabana akazibura agasanga inzira ari niyo yuko yamwemerera kamukunda yego urumva iyo ntego ifitwe n'umuntu umwe yemeye kuvuga ngo tugomba gutandukana tukagabana atangije divorce ataranakora ubukwe sinzi nimuri kumva kandi yateguye divorce yes ataranakora ubukwe akemera ni seta kamurongora bagakora mariage ndetse kugira ngo anazibanganye imenyetso akanamubyarira kuko tubyemera ngo nimba umuntu ushaka kugira ngo uvuga ati ndaguye miliyoni 5 mbyarire sishaka kuzashaka akazifata hano hanze hano birahari ku muntu yakubona na inzu ya miliyoni 100 cyangwa miliyoni 50 mugakuru ukavuga ati tuzagabana nta kintu yabahomba ndavuga muri we igihe divorce keshi baye rero tuvuga yaratangijwe muri ubwo buryo haga ni seta afite ubasha kujya gusobanura abantu details y'ibyo bintu byabaye kuko ntabwo ari wabiteguye ubusanga rimwe rero mwavuga ati shadi seta bayimbwa kabisa urumva divorce ni ikintu gikorwa mu buryo nta muntu n'umwe wabyuka mu gitondo ngo agende ajye gukora divorce itangizwa n'ibintu byinshi biremereye byinshi bibi byinshi mwarigiye mu nahera mu mudugudu muhuruza mukagira no mu karere muhuruza mukagira no mu gihugu muhuruza urumva ni ikintu kinini bisobanura ngo umuntu burya n'ubundi tuvugana ubu ngubu nubona umudivorce umufata nk'umuntu wari we wese mu mpande zombi utitaye ngo n'uyu wayitangije cyangwa n'uyu nguyu soje uramuntu umugeranya nk'umuntu uvuye mu kagozi nta kindi kintu aba akeneye ni utuzi sosiyete nyarwanda niko ibigenza ubwo sosiyete nyarwanda ikintu iti ikora ifata umuntu uvuye mu mugozi urumva akita avuga none kwita izana imbabura hasi urabona umuntu uri mu mugozi abanagana gwamo ugwe umuntu wiva mu mugozi uguhana ngo uruhuke tugutuze ahubwo gwa mu muriro ikindi navuga kuri icyo kintu turetse n'ibyo by'imigozi uriya muntu aba akeneye umuntu wamuba hafi kuko impamvu ya mbere najya nkumenyesha ko kita nta muntu wagukunda kurusha uko wikunda yego ntawubaho kandi twemeze neza kuriya muntu ibimubayeho ntabwo umuntu uvuye gushyingura mwahura ngo umuhobere umuferesite nk'uvuye kugira gute gushyingura buryo niwe waba ufite ijwi riremereye iyo n'umuntu uvuye gushyingura uraryoroshye sorry kabisa pole niyo wari umaze kubara inyungu ya miliyoni veni ntabwo ubyereka wa muntu uvuye gushyingura ariko hari n'utuntu abantu bongeramo tutari two nk'umuntu wiburiye umugabo imana yamukunze kuturusha kita kandi ikindi kita hano hanze dufite ibibazo dufite abantu kita bari babonye ubuzima bushya bwo kubaho bari babonye amahirwe yo kubaho wagira ngo isi ibafashe gufata ayo mahirwe ngo nayo biyubake barongera baricwa bundi bushyashya ariko ndakumenyesha ko muri aka kanya abantu bararushya ari benshi abagore abagabo kandi burya divorce yigereranya nk'ubutindi igereranya nk'ubukene ntabwo wakumva ugiye gushinga ikigo cy'ipfubyi noneho mbere y'uko wakira umwana w'ipfubyi ubanze umubaze ibisekuru bye byose kuki yabaye imbwa kuki atabashije kumera nkangesha deje urumva uwo muntu n'ubundi yaba agiye kukwica kurushaho ko agufashije bivuge ngo no mu buzima busanzwe uriya muntu twita umudivorce afite ibibazo si ngombwa ngo unamubaze ubwoko bwa divorce yiwe ubwo ari bwo bwose ni igikomere yaba ari ko bamutaye yaba ari uko ari wahisemo guta byose bivuge ngo ni igikomere kibabaje kandi uri kukigenderamo wa muntu mu buzima busanzwe ari akuye umuntu wakamuganirije akamubwira humura biriya bibaho byabaye no kuri runaka nawe bikubayeho umenya ko ubuzima bwakomera ndetse rimwe na rimwe umushakira n'ingero uvuga ati reba na runaka nawe buriya byari byaranze ariko urabona ko yiyubatse nyuma yabwabaho ari nayo mpamvu buriya ashimira leta y'u rwanda ntabwo biriya bintu cita
bajya babikora mu buryo bw'ibanga gutandukanya umugore n'umugabo ntago babikora mu buryo bw'ibanga mu rukiko eh kandi mamwicaye muri sare kandi ntago bavanguriye cyamamare cyangwa nguriye iki barakumanika ku gikuta kandi bagavuga impamvu bakumanitse yego iyo bari kukuganiriza ikintu bakubwira cyambere nimpamvu burya leta ntago waba umuyobozi utariza kuko burya kwiga bundi bumenyi bwo kwiga bwenge buturuka ku mana burya yuri umuyobozi burya ufite nubwenge bw'Imana abantu bajye bibwira ngo ni nubwabo gusa ubwo bwenge ufite nubw'Imana niyo mpamvu burya ugiye gucimanza ushatse wazica ukoresheje ubwenge udashitongeye mu bundi buntu kugira ngo Imana izagwe umugisha urumva iyo bari no kugira umwana kubwira ati okay nimba runaka mutaremeranyijwe mudashaka kubana ibyo ni byiza ariko mufite umwana w'umuhungu we biragenda gute ejo azifuza kutereta kandi yifuza namara gutereta yifuze kwereka umukunzi w'ababyeyi urakurikira ntago yifuza ko ku munsi w'ubukwe azajya gutira papa ntiyifuza yuko ku munsi w'ubukwe azajya gutira mama kandi mwembi muri gutandukana mudapfuye murahari noneho kugira ngo icyo kintu cyo gikomeye kitazagera ku mwana byakibyagenda gute icyo babasaba ntimwemereye kuri nimba mutu nimba utandukanye n'undi mufate nk'umwe uko urabona abadamu bari hano hanze ni beshi abagore bari hano hanze ni beshi ntabwo umugabo mutabana mufitanye beef ntabwo umugore mutabana mufitanye beef mufate nk'umuntu wanyuze mu buzima bwawe bukarangira nk'uko ufite nabo wafiyasanyije nabo nk'aveni mugatandukana kaba uri mu rugo uri amahoro uri nawe mufate nk'umuntu hagize umwahuye ni mumara gura hari cyabaye yego noneho mwege mwakizemo n'umwana ibyo birumvikana ariko mwikita nabanzi byanyu birangire umwana nabakina mu nama muzaboneke namwe mukore bwanyu buzima bwiza butarimo ibikomere kwikora urundi n'umwana azabikomerekeremo ugasanga bigishije ikintu gikomeye gihambaye ariko societe hano hanze yo itagibasha kugikurura ngo icyumve kuko burya ari ikizira ntago leta yabikinjiramo none ubwo gusezerana imbere y'amategeko ni inyungu zande gusezerana imbere mu mategeko ntago ari inyungu zo kuba si inyungu zo gukomeza gukomera ku rugo inyungu zande guse uriya n'umwana ubona abantu barimo nabize ajya gusoma umuntu w'umugabo ngo runaka ngo ambere umugabo hawo kubona nyine abantu bari gususumira ibintu bitari burenza amasegonda 25 aho ngaho cyo tubundi gusezerana ngiye ko mbigereranya use urabona yo uhaye n'umuntu amafaranga ntaho yanditse yo wa muntu ahindutse cyangwa sagapfa kujya kwishyuza famiye biragora isezerano naje gusanga n'urwego rwo kugira ngo ejo nabavuke ikibazo bazabona uburyo bumva ikibazo cyane none si nyandiko y'imbere y'Imana n'imbere y'imiryango ntabwo yabihagije iranyandiko bura ntabwo mwayijyana muri libo ntabwo mwayijyana mu mategeko ngo babagabanye imitungo hanyuma agafaranga ibyo byose murabyemeranijwe imbere y'amategeko n'imbere y'abametre buri wese aba yashatswe utyahe kuko burya urubanza rwa divorce rwiburaniye bashaka kubwira bati zo mpamvu uze ntacyumvikana umunyamategeko agomba gushyiramo ingingo uburyo amakosa wakorewe ari ibyaha uburyo rwose wabayeho ari impuhwe z'Imana zonyine ko n'uwo muntu icyaguteye imbaraga zo guhagarara mu rukiko ari ukubaka ubutabera ukavuga ko ibijyanye n'ubwiregure bwawe ari metero bikora ibyo byose n'amafaranga ashoboka agatangwa kubera bya bintu wateguye cyangwa se kubera bya bintu uri gukora kubera pressure runaka kubera iki hatabaho pressure y'ababyeyi kurwanira kurera akavuga ati twabyaranye umwana umwe buri wese afite umushahara ariko njye nk'umugore ndabizobona amafaranga cyangwa se wowe njye nk'umugabo ninjye uzishyurira uyu mwana insurance buri kimwe cyose nimushake mugende mu bana ariko bimbaze n'ikimenyimenyi deposit insurance ngiyi minervare ngiyi byose ndabikora ariko ku munsi w'urupfu bamwe wenda bahise bajya kuri Rwamagana cyangwa bahise bajya ku wenda za Kirehe cyangwa Irurindo cyangwa Musanze hehe umwana yapfiriye i Kigali muri baba divorce umwe niwe uri i Kigali hakabaho kurwanira umurambo sasa umwana gute ari bujye muri morgue y'i Kigali kandi njyewe nka nyina wamureze ndahanaha n'ubwo twaje kumuvuza i Kigali njye kubera iki dukunda kurwanira umurambo w'umuntu aho urusha kurwanira kumwitaho ari muzima aho ndagasobanuraho gatoya
kurwanira akeshi umurambo umurambo w'umukene ntago bajya barwanira kandi koko no mu rukiko buriya mundi umuntu urwana umuranga umuramba bashaka ibimenyetso byuka ari we wa muntu wapfuye yasize abwiye ibyambo rya nyuma ryaho mutunguri kari nawe wa yaraze bya bintu nta murambo w'umukene barwanira ubwo barawutererana wenda kiretse ni umbwira hano uzibegeze barwanira umurambo w'umukene umurambo w'umukene nijya ashingurwa kugumba aho bwari yashingurwa kubwoko mu mudugudu banditse so rero hari akeshi dusipoze ubu byagora nako mama yajya kuburana inzu yanjye nubatse ena nyarutarama abizi neza katigeza nshingura wenda yaratandukanye na papa we ya ari we washinguje papa we yemera kujya kuvuga ati ninge washinguje umwana cyo ninge we byarebaga ni nange yabwiye ibintu bya nyuma byose uyu mwana ninge twabanaga neza niyo mpamvu karakaza uke mugomba guhindura ibyangwa mukamuvanaho mukanshyiraho nka papa we naro nibye akeshe tuba turwanira no kubana keshe barwana imirambo yabase bitewe n'ikintu tusambu n'imirima uwo yarariwe ariko gusanga ntacyo warufite ntacyo warumaze ntago wabakurwanira bivuga ngo nyine ni naho uzasanga 90% turebe tuvugana cita iki kigano nago cyaza kuburamo we na nka komete 10 z'umuntu tukana uzi wakoze ikiganiro napfuye uzi ukuntu bashyigikira nta komete nimwe tukana yabaho twamukundaga yo yari umuntu w'umugabo gafaranga igihugu gihombye ikintu gikomeye kandi burya nyamara nuzi ko iryo jambo uri gusoma kanwa muri ako kanya ntacyo rikinamaze kuri we niwe uri kwinezeza kuko umuntu wapfuye ntacyo biri bumare n'ubundi umuntu yagakena ayo magambo yawe meza ariho ariko noneho bitewe n'urwango tuba dufite muri twebwe ntago twumva ko twashyigikira umuntu akiriho ntago twashyigikira umuntu agihumeka kudushaka gushyigikira abantu bapfuye ariko noneho bitewe n'ukuntu isi yo igeze ahantu nakita ko iri ku ndunduro iyo tugeze ku rwego n'umurambo tushakira kotete hano hanze aha ariko n'umuntu w'umugabo ufite ubwanwa ufite urugo ufite ubwenge ufite umuryango ufite uzi ukuntu abana bamera baryoha azi n'uburyo igikomere kiryana ariko akihanukira akajya kuvuga umugabo mugenzi utananariho yo tari yarababwiye rega arababeshyaga ibi ni mwarimu bizi yes bisobanura ngo kandi nawe ugasanga rimwe na rimwe ni pressure ya nzabahe ya nzaryiki yego kuko abantu muri aka kanya umuntu azi yuko yaparodinze ikiganiro mbibona aho umuntu yaparodinze ikiganiro mu kiganiro ntago bigeze bagaragaza ko ari gafaranga bagikoze bakiza amafoto 18 kuri thumbnail n'inyiri ikiganiro ntiyegeze ajyaho nibaza impamvu thumbnail mbona zabaye nyinshi niki nubwoba bazi uko umuntu ibintu yavuze nibifungurano niba abandi batubwira ngo nyungu yagize gute yafashwe kugira ngo turebe ibiganiro ubwoba ariko nyamara burya ndakubwiza ukuri ikintu gifite imbaraga ntago gisaba ngo bagifungure ntago gisaba ngo barundeho ibindi bintu nka 800 so kubwiza impamvu rero abantu ba hano turashaka kugaragara nk'abahanga turashaka kugaragara nk'abantu bazi ubwenge turashaka kugaragara nk'abantu bacukumbuye inkuru asendeka ngo aze cita ubu tuvuga n'ugiye ukamenya ngo ufite akana mu biryogo heze ngo iyo ni inkuru ku muntu w'umugabo muzima iyo ni inkuru shyashya ariko nk'aba bawe ndabazi oya tureke naga ricyo nge singubajije abuzi singubajije kuri uwo mwaganiriye mucyo ndakubaza ko bakuzaniye aho bwate nakagafaranga rumva yari inkuru idasanzwe ku mugabo ntabwo byaba ari igitangaza mbere naho ariho hose ko ni muzima sibyo eh ariko ndacyagera kuri ya nyungu ubuvugizi uwo muntu agiye gukorerwa ese buramugeraho koko mbere na mbere ubundi buramugeraho ese umuntu uri gutabaza aratabaza koko cyangwa ubwo ari kwitabariza n'ubundi ari ikiganiro umuntu akora kugira ngo agaragare nk'umuhanga hano ikindi akora kugira ngo afashe uwo ari kuvugira ariko turebye ku biganiro sigaye mbona hanze aha ubuvugizi ni buke ubwo kugaragara nk'umuhanga nibyo mbona tushyira imbere twese ninyenda kuvuga agafaranga uburyo yabayeho ninyenda kuvuga agafaranga ko muzi kandi kibura ko abantu ari abanebwe buri muntu wese uzasanga afite inkuru z'i Kigali kandi nyenda kuri icyangugu ntawe ugeze uvuga ati reka shyiremo tuvuta njye ku musozi agafaranga yavukiyeho basi namenye ngo agafaranga avuka nageze ku itongo ryo wabaga agafaranga agafaranga wabaye hangaha bimukira ha byagenze gutya yavutse mu bana ba
wenda na chukumbe ya vuzo yuko ya vuzo mwana chumi na wale yone na sanzari uchenda mga shingu ya haunda baha aliku kuko ibujobi nuburi ya rijabari tanga zama kururiji imbaraga kuhabari chunuko kukoze chimbaraga wabu gano uguchunga gafranga nimba posti nzifata kuri Instagram wite tayaru yifato ishire mama rungi bihumi ifoto ya njiti vugi binu nana vuzi kubera iki ubwoba bwongiyeho n'inyungu zawe nuhaguruka ngo ushake inyungu ziremereye ninabwo ubona ibintu biremereye ariko nago umuntu ariweze kubikora ahubwo umuntu araza gushaka ifoto mu buryo bworoshya yivugiremo mu buryo bworoshya abone inyungu z'amafuti yica umuntu kuko ifoto ntago ivuga ifoto irabeshya ibyavuzwe kuri gafaranga yagiyemo iki mu bihe amaze iminsi bitari ibanga nyuma yo guhera umunsi wakoreyeho ubukwe ntabwo ndabona itariki ariko ni mu kwezi kwa kabiri tariki ya 11 kuva umunsi witangira ry'ubuzima bwawe na neti muraza tubizi mvuze tu ariko ngiye hari byo nari nzi mbere ari nibyo n'uriya munsi nabwo nari nzi ariko abantu byavuzwe mu buryo kabisa habayeho circulation dasa kwa kundi modoka zigongana ntihagire n'imwe irokoka ngirango ni ubwo buryo byari bimeze biriya bintu mu by'ukuri ndongera nibutse ka kantu njya mbabwira ahubwira nti uramuse byonyine ushyizwe kuri thumbnail irimo bakavuga ko uje kubisobanura sibyo cyaza bakakuvugaho ibintu nyine bibi mu buryo bugutunguye kabisa uzi neza ko harimo hari gihe bibari byo ariko none byinshi ntabwo bari byo amafaranga abanye nabyo gutewe nane ikintu cya mbere cyo nkunda kujya bazavuga umubare w'abagore wigeze uburyo abana we bari kuririra ku gasozi kwamarira yabo Imana izajya kubaza ese wowe muri wowe n'umudamu wawe mwari mutangiye urugo rushya ariko rutangizwa n'imijugujugu y'abafana ntabwo mbita abafana nuko buryo umukunzi akunambaho cyangwa se akavuga ati ngaruka yabigenje ngo nta kundi reka bisohokemo nibi harimo ariko umufana atabatiye baba we hati gafaranga buri tera afite abagore banaba no mubona abonye muri biriya bihe nabonyemo hari cano yakiriye nyina wa Honete Muraho ujye kuri ngo nyawe ntabwo ari uriya kandi umuze sibyo arari ravuga ati rwose ngiye nk'umubyeyi ndababaye cyane waramubonye nawe uramubonye mu byukuri wowe uhanganye gute na biriya bihe ariko kwa ruri mu bihe buriya hari ubuhamya bwa mbere nahereyeho nk'ikwisimbi nkitangira kuvugaho naturutse sabe nakongo sabe cita Imana izakugira umuntu ukomeye cyangwa izakunyuza ahantu hakomeye gutoza utazi impamvu kuburyo ushobora no kwibaza ku kintu ndimo ndabinyuramo ushobora kubana n'umuntu waragiye akubwira ngo nzajya ngukoresha akazi ko guteka agatangira kujya kogesha imodoka kuburyo ushobora kwibaza ati waye umuntu yanzaniye guteka akabanyogesha imodoka kumbe uri gutegurwa kuzavamo umunamba wahazaza kugira ngo uzave mu kazi ko mu rugo ushaka kujya ahantu uri umusore ukabibona umudamu ari kubwira ati fura imyenda y'umwana fura amabyi y'umwana uzapo none kubyo uvuga ati kuki umugore atari kubona kundi n'umuhungu akansuzugura gutya kumba ari kugutegura ko ushobora kuzabyara madamu wawe akaremba nta wundi muntu wo mu muryango ubwo kugufasha ukamenya uburyo umwana bya myenda y'urimo umwanda ushobora kuba wayikorera amasuku bwa buzima mukabusohokamo nta kibaye so rero bira bintu nafashijwe n'amateka yanjye ya kera nafashijwe n'amateka yanjye nimvuga ngo amateka yanjye twibwe twabayeho mu rugo tushaka kujya kurya kura ruje yazanye y'amashaza asataguye y'ibisate twiyorosa ku ibyo biringiti baduhaye handi bavuga ati batoranye umuryango uri bufashwe wacu wazagamo rero nzi ukuntu uwo mwana yitwa nza ahantu ngiye ndi umuntu wagiye uca ku muhanda ngwino hano umuntu akankubita mpoye ukuntu usa bakurikira umuntu akagukubita aguhoye ukuntu usa utabigize mu ruhare nabayeho mu buzima abantu babasaka murya neza tuvuga ari nk'ahantu umuntu nigeze no kubishyira mu kamovi bava kure handi ugendana ugasanga inkoko yipfishije nyiraka akakubwira ati ntabwo inkoko yipfishije ko twayirya nimugende muyirire mwayiteka mu mudugudu wanyu yahumuramo inkoni zikarisha wayimukorahe ku rwego murya inkoko wajyaga gusobanura ko ari umurambo w'inkoko baguhaye inkoni wazize gute waziriye rero kubera kumara igihe kinini hari igihe ubaho
ukaba mu buzima bw'ibikomere kandi bwa bagukomerekeje kubwa inyungu zabo kubwukusa naho uvuka nuko bakureba ariko ikintu cyagendaga gituma nasubira inyuma nuko nari nzuwondewe ntabwo ubwo bukenegeze mbwizanira ntako kuvuka nkisanga ndimo urasabwa kwirera ntago ari nje wabihisemo kuvuka nkasanga ndu umwana ufasha umwanzuro wo kuvuga ati ndavanga navuye nyamashake njya mbivuga navuye bitanya mu kagano njya aho bita mu bushenge ntazi yo ngiye tekenangira ku gipangu ndakomanga ati mwampaye akazi tumukozi turamufite ati nyenkorera ubuntu ati ntawakanga ubuntu injira mu kazi ubwo ni ubuzima kandi umeze gutyo urumva bagiye kujya hano bagusiga hanze niba baza aho uturuka imvura yagwe ikagusanga ugategereza pakabaje ubwo twagiye tuba mu buzima rwo busa nk'ari ubw'ibikomere burenze ariko tutazi impamvu turi kubunyuramo tubaye nabagabo tumaze kwifasha rero ikintu byahindukiyo nigo ntabwo ibikomere nibitubabaza bijya bihinduka bihindura isura gusa kubera kandi nta muntu ubamagare nka nkubite ngo ukora he nta muntu ubamagare nka nkubite ngo ndasa nabe munaramamagara nkubite ati kufite imisatsi mbone isa nk'idefirije kumo n'imisatsi yawe isa neza nabyo bibi gitutsi ura mugabo yambara neza no misi nibyizi kuki wambara makote nabyo ubwo re bigeranya n'ibyacyaje kumuntu yanutse ngo tuna kigabo makote kirirata bigeranya n'amunutse ngo sisa neza nkahita sanga singi ukomeretse gusa nabo barababaye itasobanukirwa ico bita umuntu nkasobanukirwa nange aho ngana rero muri no misi ukuru nayibayemo imbaraga zayo ndashimira n'Imana tanamahirwa akomeye yatoje umugore kugitike tutaranahura nange ntoza kucyange duhura rero twaratojwe kwebwe nabo twigize dukurikirana ibintu abantu bari kuvuga kandi harimo na nyina w'umugore wawe ubu bivuze neza nawe ugira ngo dukore ibiganiro bitwika ntago yariwe nawe uranamuzi ntago uraye yariwe ngire niyo mama umubwira ngo ariko n'umugore numvise bahamagaye ngo mwabyara niyo nawe ngo hari nabo bazanye baravuga ko aribo titre zitangira bavuga ngo baje bakisobanura nari nge banarira nta naze ntaramenyana nabo icyo se ni gitangaza nagiye mbonamo n'abapastor kubonye mu pastor kuvuga ngo niwe wansezeranyije ngaje kubivuga byose ngo mu bukwe bwa mbere bwanze ikintu cya mbere hita mbona ko abantu barushye kurusha agafaranga nkahita mbona yuko abantu banakeneye imbabazi kurusha agafaranga none ngiye ntago nkurikirana iby'abantu bari kuvugaho rero ngiye nkurikirana iby'Imana irimo iravugaho icyo ntegereza kurusha ibindi ese koko hari ijwi nimo ndumva ritandukanye nari n'iry'abano bantu yusanza ririndi jwi ririmo riravuga ritandukanye n'abari abantu kandi ugasanga iryo jwi rirongorera neza rirakubwira neza n'umuri kintu iyo uri mu bibazo ugakena amajwi y'abantu urasara kurusha n'ubundi uri mu bibazo ubukeneye ijwi ry'Imana kuko nibyo uri kubwira mwana wanjye ibyo navuze ngo no muri gereza gaza kuvuga ati mwana wanjye turi kumwe bagukatiye veni iryo jwi rero niryo rya nyaryo no mu iyo divorce mwitanga umuntu umwe mu divorce uhasanga ijwi uri kubwira ati mwana wanjye humura nzabana nawe nyuhura n'ubwenge rero kuko n'umundi cyambere cyo ubuswa bwa mbere n'ukwiga amashuri ntuyabyaza umusaruro ntugire icyo akumarira byambayeho bifite icyo bigomba kunyungura bifite icyo bigomba kungura ubishaka byakubayeho bifite icyo bigomba kukungura aho watsindiwe ntuzahatsindirwe aho byangiye ntuzonere gutuma bihangira ugomba kurwana ujye imbere kurenza kurwana ujye inyuma niyo mpamvu rero utita kuba gusubiza inyuma ahubwo ushaka abo mujyana kandi buryo icyo nkundira Imana ntabwo igikumaraho abantu cita kuko bari abantu bandikaga burana n'ikintu bari bamaze mu buzima bwanjye ahubwo batanditse abaje kuko akabwanjye sare yari yuzuye kandi bwari burimo abantu kandi na nyuma yabwo nagiye mbona abantu benshi twasuwe n'abantu bagiye batandukanye rero ntabwo abantu social media nagaragaza n'ibinyina 90% y'ibidahari nasomye titre ivuga ngo nje kubabwira neza nimba ari ngo ati runaka ati yakuye minda cyangwa tugira ibintu bishobora kuvugwa ari nk'ibintu byakubayeho uwo munsi cyangwa se wenda uzi neza ko wabigerageje bikanga ntabwo byigeze bibakomeretsa mu by'ukuri ntabwo wava ngo ikiganiro ntabwo cyose ndi bucyumve ariko abantu barabikoherereza mpaka waba ubishaka waba utabishaka oya nge ntago ari gukomerekeje n'ibyo nkubwira ngo ubwaho nawe naraturutse aba nta kintu hanyigishije ahubwo urabona dispose hari giye abantu bashaka kuvuga ngo gafaranga nimbwa uziko 90% bari abantu banyubakiye mu buryo batazi bankundishije imiryango kurenza uko yankundaga yaho nashatse wenda kano kano bwa mbere nakavuzeho bari abantu kuntu bangana urabona dispose ibintu abantu bavugaga
Quindi, non hai una cosa che ti ha fatto vedere, non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Quindi, non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Non hai una cosa che ti ha fatto vedere. Non hai una atinge ndabizi ku izina ry'Imana ndabizi kandi nyinakuru ataramuteruye kandi nyinakuru nta ayo yana iyo nkuru nyina ari kwibona ahubwo ari gusenga gasenyeshuka avuga atabana banje bagize wenda bakabana nakantu kaba kabashimisha mu rugo bitena stress bavuyemo ijya ari gusenga iyo senyeshuka abone umuntu ari yanukiri ati ataje kuvuga hari nakandi kana so bahita bavuga ati wa hanza nuko bimeze bahita bafunga muri maki miryango batumye rero twafunze imiryango muri maki twafunze imiryango mu muryango yose mu mpande zose habi yange habi umuntu ashatsemo ntabwo kwize twemera abantu bazana imyanda mu nzu zacu niki cyakubabaje mu byakuvuzweho ko byanye na kose ntabwo byakuvuzweho wabikomeye amashyi eh ntabwo ibyo bintu wabasha kubyumva mbikubwiye ntabwo byakunezeza kuko nange ntibyanejeje kandi uko numva ntanezere nawe nkubabaze kinda umubwije ukuri ibintu byambabaje ntago bire ni bibiri kandi ibyo bintu mbikubwiye nago nawe wanezerwa kandi ashaka ko wishima oya turi kuganira ibyo nge nganira nawe mu kiganiro nibyo hanze y'ikiganiro cyetse nimo shaka ko nkubeshya ni ukuri ibintu byambabaje si byishye kandi ubone ibintu byakozwe ari byishye narabajwe ni ibintu bibiri gusa nta kindi kandi ibyo bintu mbikubwiye nago wanezerwa ntacyo bitwaye oya nahisemo naranabirenze none sereka ngo baze gafara amaranga mutima yangirika kangahe amaranga mutima ngiye mbyita mu bishye yangirikirwa mu bishye ibihe buryo ubukene nabyo nashora kububabariramo ariko kwita bishira nakanya gatoya none ubwo ibintu bibiri byakubabaje nk'umuntu ufite ibyanyuze mu byinshi bitandukanye n'ibiki kandi uko byari nakoze ntabwo ari ibintu by'ibintu ibintu biraho nge njya mbona kuri YouTube abantu bari kumvuga uruzi rimo nibitari byo byinshi so urabona nguzi nk'ikintu bo ibintu byambabaje nka kwa kundi wenda nabinyura inyuma ho gati kwa kundi suppose ushobora kuza nka kubwira ati cita ndakennye no kwishyura inzu ni danje no kurya ni danje namara kubikubwira ntufashe ugahindukira ukabibwira undi muntu witabazwa n'ukuntu uzi gupfira ifiyeri ariko ukaba warafashe umwanya wo kubwira wa muntu ikibazo cyawe ntanagufashe none ukumva yanakibwiye undi muntu ibyo bwo ndabivugiye mbivugiye muri rusange ibyo nibyo mu bintu byambaje hari nk'abantu nk'abakiya twagandiyeho muri ya situation yanjye nari ndimo ntihagira ikintu kiza bakora kirenze ahubwo banyuranye ibyo natekerezaga kandi ngeri n'abahaye amarangamutima yanjye nabo nicyo cyambabaje gusa mbega guha umuntu amarangamutima akayabyiniraho nicyo gusa cyambabaje ariko ibindi byo ntago byageze mfata umwanya wabyo amahirwe watangiye mashya nahita mashya kubera yuko uko bivuga abantu baravuze ko imitima ari musanzwe kubana kubyara bisanzwe bimeze gute na gute ariko nakubonye ubihakana ntabwo aribyo ngiye kongera kukubaza niki gafaranga yigiye muri process ya divorce ndetse n'urugo rushya yatangiye ikintu cyo nakubwira vize ngo hari ikintu ngo nigiyemo ngo kidasanzwe ngo ntaza kugusangiza ngaha nonaha ngo cy'amahame cyangwa cy'imyumvire ndaza kukubeshya ikintu cya mbere nagusaba buri muntu asaba cyangwa se nabwira buri muntu wese gafaranga ntabwo ndi umuntu we urwanye na bino bintu muri no muri ano mezi ubyumvishije ariko nge ni ibintu maranye imyaka ni kuvuga ngo watangiye kurambagiza ugore mukiri kumwe oh yes simva kana ubuyisu ucomeka mu rwose yewe nabimenyeje ubundi gafana nise mubeshye natangiye kurambagiza ndi hari umunsi nabimenyeye naho twari twicaye nyine hari detaye nashaka kugira ngo tujyemo hari detaye nashaka kwirwa njyamo muri aka kanya nabyo nakubwiye ngo hari ikintu nigiye muri ubu buzima bwa buri munsi nkeneye ngo gafaranga urabona hari abantu bashaka guceka ngo gafaranga we ndangara kwebye ngo kuki adashubije kino kibazo ariko iki kibazo naba ngiye kumera nkabo kuko situation nk'izi ngizi y'uri umuhanga ugira ahantu ubariza umuntu uk
ukagira n'ahantu cyaka ko umuntu yagusubiza kubwa impamvu atari ye wenyine uko uyo nicaye hano ntago mpicaye nka zakari ngenyine ndo muhicaranye ninde gafara kuri wenyine turi urakoze cyane iyo micengiye we urabona nimba wemera ko buryo umugabo ari umutware kandi iyo wicaye uri nk'umugabo ukavuga yuvuga uvuga nk'abagabo impamvu uvuga nk'abagabo ni kubuzi ko ibyo wavuga yego bishobora kugira undi muntu byakwangiza cyane cyane mu bintu bigerekeranye n'imiryango yego none ucyongera ubugafaranga ni cyano nk'umubyeyi wambwiye ko imuhungu wanjye mwakoranye ikiganiro bari turi kumwe nawe waruhari hanje yasi none turi gutekereza ko umuhungu wanjye atari kureba kino kiganiro ntabwo mbizi none urongi kubera ko utayimenya ngo ubishyire mu gaciro ngiye nka papa w'umwana ngiye ndabije ko umwana wanje bituvugana n'imuri arebe ikiganiro abantu bavuze ko amarira yabo uzayabazwa ntaga amarira y'Imana abazwa umuntu amarira y'umuntu ntagabazwa ntaga amarira y'umuntu nzayabazwa uko icyambere cyo kumana nta mwuzu kurubayo twese turi abana b'Imana ntaga Imana izigera inyica kugira ngo inezeze mucyo nta nubwo Imana izigera imbabaza kugira ngo inezeze mucyo cyo no muhungu wanje Imana izatunezeza twembi. Mhm. Ntagizigere. Nta nubwo izigere imuhana kuberanje. Mhm. Kuko ikintu cy'ambere kiri Imana ireba ni kiri mu mutima. Ikintu Imana ireba ni ikintu ntekereza. Mhm. Ni icyo nkora. None se societe yacu kusanga hari uburyo umuntu agirira undi muwe. Mhm. Abantu bati bese bivanye ku mutima. Mhm. Akafaranga se abikuye ku mutima. Ubwiye attention tuba tuyikeneye mu buzima bw'umuntu aba ari umudivorce cyangwa umuntu ubatse urugo cyangwa wenda n'utarigeza rwubaka erega aya magambo buri murambaza ajya kumera nka wa wundi ushobora nko kwicara abantu bagadura urabona tuvuge bazanye abantu nka 200 hano bakazana mu mustore n'umukobwa bateranye nda bari kuvuga ati nubwo twateranye nda reka tubane wemera ko abantu 200 bose bari batabyumva kimwe cyane hara bavuga ati byo birara mu bisezeranya kubera iki nibyinjire mu idini yego sejo eh nago tubyumva n'ukwica itorero abandi ati ni mu basezeranye kubwo babyemera Imana ishimwe bivuge ngo no mu buzima bwa buri munsi uzuhamagaye nko muri abantu babiruka babazamo ibibazo ikintu cyo babakeneye no kuvuga ati ni mutwihorere cyangwa bakarakara so ariko icyo navuga kuri ibyo cita ntibazegera bakubeshye ntaga Imana izigera ihana abantu kubwa amaranga mutima yabandi Imana izahana abantu cyangwa se ntanubwo Imana izabaza abantu ibigombaga kubabaza ntaga izigera babaza bitari ngombwa ari nayo mpamvu rero muri aka kanya twitiranya n'ibintu ubundi cyita imbabazi z'Imana zisobanura iki biterwa n'impamvu yazo n'imbabazi izari oya kumana se buryo habaho impamvu uretse gatugafa umuntu akwiciye uwawe live gutyo kiri mu gahinda akagusaba imbabazi ushaka kuzimira kuno umuntu twagiye kumana na wewe uri kibazo rugucurika ibintu uri kuva mu kuva kumana ukaje tusimbukira kuno none yakwiciye yagize gute none tubyite muri akanyu bagiye wisha abantu 200 kumana uyisugaruka none navugaga igisobanuro kumana cyabiki imbabazi by'Imana ntabwo bizi kuko ntabwo ni naganira nayo ntabwo ni nayitunga mikono mubwire ariko nge ndakubaza ibyo abantu uko byura bizura bisoba none muri akanyu uri kwitunga nge ngo nyihagararire oya ntabwo ni gukubariza Imana ukubaza nka gafaranga ni no mpamvu mvuga ngo rero muri aka kanya twemeza neza ko amarira y'abana azankurikira twate none se n'undi muri aka kanya kuki abantu bataretse bibaze none bibaze kuki bataretse nka amarira y'abana ari yankurikira yabo baye bayaretse kuki mbona yaba ari yari imbere ya imbere ya yabana bivuze ngo kirya kibazo nta kintu kivugaho mu byo watangarije kuri YouTube mu bihe bitandukanye kubwo inyungu zawe runaka cyangwa inyungu z'umuryango cyangwa z'abana bawe ni iki bishop gafaranga yatubeshye kimwe habeshye cyanye n'icyo ubwo hari byo umuntu atangaza kuri YouTube icyo nemera hari byo nababwiye byinshi ariko ntabyo nababeshye ntakira kiba wigeze utubeshye mu byo watangaje ikinomeho ukimbyire ibyo utatubwiye byo impamvu nyine nubwo niko mutabigenewe buriya tukuzi nka pourcentage ya kangahe gafara nimba wenda afite metero nk'icumi muzi nk'igice
igice cya mete cy'ubuzima bwa abagukunda babara nabi rero eh kandi rero abanyabwira ngo nazagira ubundi cyambere cyo ndaronaka nkumenyesha ko no mu bitekerezo mubona vugira hano iyo ngiye kuza kuvuga menama amazi mu rwego ntakubwira rwo hejuru ibintu biba biri muri ngiyewe mbisohoye ntago nizera ko we wabya prodinga nawo bwawe kubera iki kuko muri ngiye ari murundi runtu mutazi kandi no mbona mbahaye mutashobora namwe kuragira anet arabizi se mbahano wisa wirukankira erega wowe niwe muntu wenyine ushobora kukumenya ako kano ariko sinzi ndonya ntagusubiriremo fite ikintu ushobora kuba nakicano nkavuga no cyaprodinga na ubwawe rero ngiye kuza bitewe kuko cyambere cyo uko ngenda mbazamo uko ngenda mbaganiriza nibwo ngenda menya ngo none se bwo nimbuhaye umuntu akantu karesha gutya rufite kiresha gutya kahita kumvisha uburyo wa murenze ubwonko bwe wenda kubuturitsa kubera ko atari kubyakira niyo mpamvu ngiye kuza mena mutuzi kugira ngo mborohereze niyo mpamvu rero kuzamenya agafaranga kumenya agafaranga wenda nka gatanu ku ijana cyangwa gatanu ku icumi niko byasaba ko tugiye namwe nkura namwe mukuru ariko ntabwo byakakirwa nona ibyo numva muri njye nibyo mba numva navuga ubwo amaherezo y'ibyawe n'ayahe amaherezo y'ibyanjye amaherezo y'umuntu ni urupfu ushobora kuzapfa bikozwe cyangwa bidakozwe kubera iki kubera ko rurimi rurarema agafara ujye bitondera kuvuga ibintu by'urupfu cyane cyane ntabwo urupfu ruya iyo ni imigani y'abacecuru ni imigani y'abanyarwanda ipfuye ngo ururimi rurarema rurimi se rwabaye imana sha ariko mujye mushyira mu bwenge ariko rurimi rurarema ninde mu ariko gatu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 g
breza gato mubaze ninde muntu wari wabyari umwana wagakobwa we ajya gatikira akabwa ati uzave makaraya nkarunaka uzave makaraya nkarunaka naba yumva yuko azaba mu mukobwa mwiza ugira ibitekerezo n'imico myiza none ndaya zivaye nimba kanwa karema ninde muntu byara umwana musaba kuzabikiraya ninde muntu byara umwana musaba kuzaba umwicanye ninde muntu wose umwana avuga ati mwana wanje uzajya uryamusinzira umaze kwica batanu urese bumva yazava umugabo mwiza w'ibico myiza none abicanye bavaye icyo ni igisobanuro cy'ukurimi rutagira gute ntirurema mwanya wo umwana amubwira tuzaba umupfubuzo neka reka ntabwo ururimi rurema harema tukatura ibintu bibi kubuzima oya ari uza ari ibyo ndabyemeza ijana ku ijana ibintu abantu twetuvuga niko se nta gaciro bifite ahubwo iby'Imana ivuga nibyo bifite agaciro n'ese ugabahanuze ndibaruhira ubusa none se hari umuhanuzi uremo baho ariko hari gihe bahanura ngo bikapa hanyuma se ariko ngo nabonye basige bahanura impfu urakoze cyane faranga yajyaga bati ibi bintu tuza nkubwire wo nababwiraga n'uyu hari ibintu mwitiranya mwebwe mwebwe mwafasha abahanuzi banuzi ni beza ariko mwafasha abahanuzi mu bemburu mwanya wabo mu bahuwundi nubundi urabona ibintu abahanuzi bahanura ni biri mu isanzure ndavuga ariko abo mu Rwanda tuza ibintu bahanura ni biri mu isanzure ndavuga ni biri mu gihugu urabona mu gihugu umugabo umwana w'umuhungu uvutse biba bisaba ngo kugira ngo bigende neza azagire ubwenge azagire inzu nziza azagire umudamu umwubaha azabyare neza si ibyo nibyo ibyo bintu rero ni nabyo abahanuzi bongera kugaruka bagasubiramo akira inzu akira imodoka ariko ibyo bintu byose bari guhanura biri hano mu isanzure akira inzu rero ntabwo biremwe n'amagambo avuze yego urabona twicaye hano mu mujyi ushobora kuvuga ati gafara imodoka yawe iri mu Nyabugogo ariko ntabwo igisobanuro kivuga nk'imodoka iri itiva Nyabugogo isanga hano harimo igisobanuro kivuga yuko ngiye kuva ahangaha nkajya kureba imodoka ya Nyabugogo n'ubundi abahanuzi ni nk'abantu batwereka inzira ni nk'abantu badufana ni nk'abakomisiyoneri komisiyoneri ashaka kukurangira inzu ariko ntabwo akugurira inzu ntiyabahaye imyanya itari iyabo ntabwo mpamya ko umukomisiyoneri mu buzima ntacyo amaze arakuruhura kutazenguruka ushaka amazu menshi kuko uramubaza ati nyerekano hari inzu y'ibyumba bine
ibyumba bitatu niyo chaka rivo amafaranga se niburenze 200,000 akubwa ati boss nyicaza mu modoka eta kujyana inzu ya nyaya igize gutiri urumva ukomoka kubesionera abari mwiza mu buzima n'umuhanuzi nawe ni mwiza ashobora kubwira ati imana mbere mbonye imbere yawe uzubaka inzu nziza kandi urayikeneye none yo rutangiye kubona n'ubu niho kubwira ngo nimba wajyaga mu kabaruka mu cupa eshanu ntabwo umuntu wenda kubaka inzu wenda kugura sima nkwa amacupa 5 ku munsi itutangira kunywa rimwe ugasavinga ayinzu buryo y'Imana kubwira ngo hari inzu niko kukubwira ati gabanya ibyo urimo nimba uri gukora gace kora cyane kugira ngo ugere ku nzu ariko urumva ko nawe wemera ko abahanuzi bano bo mu Rwanda babumvishijwe iry'Imana yee nago mbihakana barahari ariko ntago barema ntibarema amazu nta nubwo umuhanuzi ubonye gafaranga nta muhanuzi ushobora urabona aho nzatura cita harazwe na data wo mu ijuru inzu nzubaka na design na pura ya Imana ibiyizi bivuge ngo ntacyo nakora ngihinduke nta numuhanuzi ro warema ngo nimba nararemeye kuzabinya rutaramanga njyane kimihurura bivuga ngo umuhanuzi ro rafite agaciro ko ngomba kukamuha ariko arahatarenga nta nubwo umuhanuzi arema arahanura nyine n'ururimi kuri wowe n'ururema ntabwo rurema rero kuva ngo umuntu aravuze uzi biremwa cyo tuzi bira nka bira biganira ukora ukora harabo bitanezeza urabyemera yego none ukeka ko bakwatura hi byiza none kuki sasa ukomeza kubaho none ukurikije gafaranga ibintu bavuze umva yatera inda murave gafata indi mizirema ibintu n'ubwambere ubivuze yabuzwa n'ikize none nitwatuze kururimi ko rurema urimo uranyumva musore ururimi twavuze ngo rurema sibyo yambwiraga rurema murava inda yange yafata niko bavuze ko murava yabaze nabi bo babaze neza ni bahirwe kukigitsa mbere cyo ako kantu nge hari umusore w'ishuti yange nanuba aracyariyo yegeze kwicara mu bana aravuga ngo gafaranga bayimbwa baramubaza ati kubera iki ati ati rebe umuntu wari ufite imodoka 10 ne kumva ara ntahombye imodoka zigera mu 10 nayo wahombye mwimwe pore umva kandi kisobe eh imwe yange ya yange muri covid ari nyinshi yari nyinshi pore kabisa kandi rabiza ari n'amafaranga yanyuze umuntu urabona ari n'amafaranga yawe harya se ni hari nayo wanyihereye nka yajyanara oya warayizaniye narizanye ariko nta gusanga oh yes nangire ku muntu ufasha ugufasha ari caravuga ku nyine gafaranga giye gusara ati eh imodoka 10 yete ugabana ukomeye igiraga igira umusirimo te taraje arapfuye umuntu aragaruka arambwa ati shatiro nakayavuze kusaza upfuye ati nishwa niki ati wishwa ko imodoka 10 zigiye zihombye namubaje ati oke uriya muntu wabikubwira agafite imodoka zingahe ati nta nimwe none nimba muri 12 bajyanye 10 nkabasigaye 2 nkaba none wakaba nta nimwe afite atarapfa njye ndapfa nifite 2 sinzi niba mbere cyo kintu umuntu ari kuvuga y'ukuri bupfe ko imodoka 12 rusigaranyemo 2 kandi we ntagarapfa nta nimwe agira nibwo niko kwa nico kibazo cy'abanyarwanda umunyarwanda yinjira mu bintu yinjira mu buzima bwawe nimba ukoze ubukwe wari umusiribateri ntago wari ufite umuntu gutekera ntago wari ufite umuntu muganira akakumvisha ko ugiye gupfa kandi we atarapfa kandi yibana nasubizaga bavuga yuko ngo yabaze nabi wewe wabaze neza sasa ageze kuki aragusubiza muri komateri kubara neza ni inyungu z'umuntu kandi uzareba ibitekerezo by'umuntu byiza nago muri akanya barugwa mu magambo barirwa mu byagezeho ariko rije usanga abantu bavuga ko ubaze nabi bashingiye ku bikubayeho cyangwa ubuzima winjiyemo ntago bashingira ku bitagaragara rero kandi buryo bitagaragara buryo nibyo bigira imbaraga uko abantu benshi batazi bazi ko ibigaragara nibyo bintu bigira imbaraga burya ibitagaragara rero burya mu buzima bw'umuntu nibyo bigira imbaraga ikintu nababwira ndi kugana ku musozo w'ibijyanye n'umuntu uzajya uzambwira ngo wageze gukina comedy mboneyo n'umwanya wo kubikubwira nawe ndi no kugana ku musozo wo gukora nk'inyeshyamba bigiye kugenda gute ndi kugera ahantu ngiye gukora
ndanabibabwira ibyo sinibanga. Ubereka muri comedy? No. Ahubwo ndamenyesha mbwira abanyarwanda ko igihe gito cyo kuzajya tuhurira kuri kamera kigiye kuba gitoye. Bigiye kugenda. Ahubwo tujye kujya duhurira mu itorero. Ngiye kubaka cyakizu bifuzaga, ngiye gukora muri cyakizu bifuzaga. Kuko igihe cyo gukorera Imana twavuganyeho cyangwa se cyari kindimo kiri kugeraho ndi kukibona ko cyegereje bivuge ngo mu minsi iri imbere rero ntago bizabatungura cyangwa se ntibizagutungura ngo uhamagaye amashusho uri kuyafatira muri bya bizu bita ngo ni inzu z'Imana turi kubwiririzamo abantu era n'ibizu bisanzwe ni ingoro nyine nk'uko bivuze so bivuge ngo rero mu hari n'abantu bavuga abantu benshi bavuga ngo barambuze ariko impamvu usigaye nkorera mu rusengero cyane kurenza ku ma YouTube. Ero mu minsi iri imbere ngiye gutangira mbararike mbabwire aho tugiye kujya duhurira tugaterana. Ubwo uzatangirana irihe rank? Ndiye rank? Ntabwo nzajya imbere cyangwa ngo nsubire inyuma. Ni ukuvuga ngo gahunda ni bishop none. None se ubwo nawe nuzi ngo nkubaze naba mbi nabigirane. None se nkubaze, kankubaze. Mbwira ikintu kijya kunjyana aho hasi kiraba ari igiki. Kugira ngo muri ADPR niko bigenda aho mwarimu aba orevera pasteur aba pasteur aho gushobora mu macharch niho numva ngo umuntu aturukiriye agatuba none muri make niya kugira ngo nkunezeze cyangwa mbanezeze niya mbure bishop nzambare nambare mwarimu oya ndi bishop reka twari ku musozo w'ikiganiro iyo gahunda izatangira ryari kandi nkubwiye ngo nzaba urumva ndabanguma nzabatongura cyangwa se muzabibona ariko ntagarikera nabyo igihe nikigera bipfa kuba bifite icyo bikumariye ndetse bizanakimarira abadukurikira tuzabibagezaho kandi Imana ikomeze ishyigikira umushinga wawe n'umudamu wawe mwatangije abantu mu bucuruzi n'ibindi mutatubwiye bipfa kuba ntawe bibangamira uburenganzira bwe ahubwo ari mwe bifitiye umumaro rusange. Gafara komeza ugire ibihe byiza komeza ugire weekend nziza Imana ikomeze kukurinda tsurize batamurisa umusuza rwose nakoze Cheetah Magic.